Babaje ni ukubera aha ngaha izi nzu mureba zari zuzuyemo inkwavu, inkwavu zose barazitwaye, inkwavu zigera muri 200, muri 200 zose barazitwaye, zibiwe aha ngaha. Zikorere, zikorere zose, zikorere, nimuzibikore zose, zikorere n'izapfuye. Ubwoba RIB nta kintu imaze, RIB nta kintu imaze. Urajyana umujura bakavuga ngo babuze aho bashyira, bakabohereza n'ubundi bakabahaye n'abandi kwiba. RIB nta kintu imaze. Niba hari urundi rwego ruri mu gihugu cy'u Rwanda rurenze RIB, nirutabara kuko nta kintu imaze. Uyu nguyu guhera kera no kwa Munyaneza niwe wari ufatanyije n'aba ngaba kwiba. Oya, ntayihamemo. Ibintu biteye ubwoba, ibintu biteye ubwoba, ibintu biteye ubwoba. Ibintu byo mu karere ka Rwamagana biteye ubwoba. Abajura bamaze abantu, barabageza kuri RIB, RIB igahita ibarekura ngo nibatahe, ngo nta hantu bafite ho kubafungira. Ibintu biteye ubwoba. Banyibye inkoko 1160. Uyu nguyu niwe watangiranye na Idirisa n'abari abajura, 1160 barazitwara. Bantwaye inkwavu 200, batwaye amadirishya, batwaye inzugi, batwaye amasima, akantu kose hariya bagatwara. Nabagejeje imusha, ngejeje imusha barambwira ngo RIB iravuga ngo n'ubundi ngo n'abo bafite babuze aho bashyira, babarekura barataha. Abejo bundi baje kubafata ari abantu 10, bafataho batatu, abandi bari ntibabafashe, bari mu bafatanyije n'uyu nguyu kuza kwiba. Rero ibintu biteye ubwoba, ibintu biteye ubwoba birimo kubera mu karere ka Rwamagana, biteye ubwoba, biteye ubwoba, biteye ubwoba. Ikiraro cyari cyuzuye inkoko, baraziba barazimara. Abaturage barimo baribwa, nta hantu umuntu afite ho kuregera. Niba hari urundi rwego rwaho rurenze RIB, nirutabare kubera yuko ubujura burarenze, ubujura burarenze. Maze amezi 2 narahamagaye muri RIB ngo bazafate abajura, banze kubafata. Ibintu birarenze, biteye ubwoba. Ibiraro byari byuzuye byose barabitwaye. Abajura barahari, banze kuza kubafata. Narahamagaje RIB, nta kintu yakoze. Ibintu biteye ubwoba. Niba hari urundi rwego dufite mu Rwanda rurenze RIB, nimudutabare, mudutabare kuko ubujura burakomeye. Zifata sha, muzimushyire ku moto, ku bitugu zo arazibasha. Genda ujya hariya ko turi umujyana se bakamurekura, ubundi zikorere, zikorere zose, zikorere, nimuzibikore zose, zikorere n'izapfuye. Ibintu biteye ubwoba, ibintu biteye ubwoba. N'izi zapfuye, n'izapfuye, nimuzibikore, zikorere. Fata, fata. Inkoko 1160, 1160. Nizo zapfuye, nizo zapfuye, muzimushyireho. Nawe Rondo, muse nkaho mufata, dufate iyi foto. Twegera umuhanda, noneho abanyeretse imifuka ibiri yari ihari. Maze kuyinyereka arambwira ngo ntwaze umwe, ngo tugiye ku cyaro, hari umuntu tugiye kuhahurira zijyana. Ndamubwira se uramungaye we, ngo ntabwo, ngo dore nta hafi, ntabwo yarenga turuwasi. Ndamubwira ati reka icyo kwa Senyisa aho ndagutwaza ntare. Senyisa arayemera, turamanutse. Tugeze hariya uw'amata baramanutse, ahageze Idirisa arareba, oya reka tuva. Arabwira ese turajyayo? Ngo Ngo twambuke. Tugeze aha arambwira ngo dushyira aha. Dushyize aha abagemuraga amata baba baramanutse. Baraje bamaze kugira kubuganiza barakata. Baza ngo ibi ni ibiki mu mufuka. Umumotari yaje kuzigura. Ati ni inkoko. Noneho ni inkoko ndiyicarira. Idirisa barajyanye. Bahagara aho ngaho baravuga sinzi bavuganye. Uwo mumotari uramuzi? Uyu mumotari we nta nubwo nari ntarakamubona mu maso yiwe yabahuriye hararuguru. Njye banyicaje. Ikiniga yaje amwate wota kiniga. Idirisa ngo no mujura n'ubundi ni umwe mu bakozi wari kuri liste y'ibyo gufata itigeze ifata. Ari wakoranye n'uyu mujura kongera kugira ngo baze bongere kwiba izindi nkuko bazimaremo. None Kiniga yaje mate Kiniga nayo namubonye hari haruguru bahagararanye na Idirisa. Banyicaje abanze ko ngiye tujyana ngo tujye kuvugana na wena. None bahita barirukanka. N'umumotari akimara kuhava umumotari nawe waruje ahagaze hariya ashituye na Kiniga baragiye nta Idirisa barirukanse. Uwo mumotari ntabwo wabonye ntabwo umuzi? Winjye nica abo bari hariya ku muhanda abareba. Turasaba niba ari koko bakora bafate abo bantu bafate Kiniga yerekane ubwo kuva muri make bo baye bafitanye gahunda yerekane uwo mumotari wo muri rusange utundiza inkoko kugira ngo ajye kuzigurisha. Inkoko zigera mu 1160 bamaze gutwara. Ibyo byose bigomba kugaragazwa ariko bigomba kugaragazwa n'abashinzwe kubigaragaza. Abashinzwe kubigaragaza ntabwo bigaragaza niba leta y'u Rwanda hari ikintu hari izindi mbaraga ifite zirenze zo gukoresha RIB. Nibadutabare kuko nagiye kuri RIB ya Gahengeri nta kintu bamariye. Nagiye kuri RIB y'Imusha abajura barabarekuye baragenda kubera ko baravuze ngo ntabwo bafite kubafungira. Abigahengeri nabo RIB Gahengeri yaravuze ngo ntabwo bafite gufungira abajura irabarekura baragenda. Niba rero hari urundi rwego turatabaza leta y'u Rwanda niba hari urundi rwego badutabare bahemba abanyerondo. Umunyerondo arajyana umuntu wowe muturage niwe ugomba kumuhemba kuko ntahembwa. Yagerayo uwo muntu yamuraye w'ijoro ryose bakamurekura agataha. Rero leta y'u Rwanda niba hari urundi rwego ifite rurenze RIB nidutabare. Urajyana umujura bakavuga ngo babuze aho bashyira bakabohereza n'ubundi bakabahaye n'abandi kwiba. RIB nta kintu imaze. Niba hari urundi rwego ruri mu gihugu cy'u Rwanda rurenze RIB nirutabare kuko nta kintu imaze. Naba n'abanyerondo by'urapfa kubagezayo. Umunyerondo aramugezayo, umunyerondo ntahembwa, ugomba kumuhemba, ugomba kumugaburira. Wamugeza kuri RIB ngo gereza ziruzuye ngo nta hantu bafite ko gufungira abantu. Ibintu biteye ubwoba. Niba hari urundi rwego muri leta y'u Rwanda rurenze RIB nirutabare kuko banyuze ku 1160 buri munsi ndahuruza nta muntu ugeze untabara. Ejo bundi batwara inkwavu 200 mpuruje RIB yanga kuza maze amezi agera muri 5 mpamagara ndeba ko nahuruzwa RIB yanze kuza. Ejo bundi mu bajura 10 natanze kuri RIB barazafata nko 3 abandi 7 barabihorera. Ubu nibo bagarutse kongera kwiba izindi nkoko. Rero dukeneye ubufasha. Niba hari urundi rwego leta y'u Rwanda ifite rurenze RIB nibadutabare. Inama namugiriye inama nzindutse njya kuvoma. Uwo inama gute? Njye namubwiye imihanda avuga ibindi bisambo arabyanga akomeza kutujijisha avuga ngo zivuye iduha. Abandi bahera ko bamucika barirukanka. Abanyerondo bahageze uti musiga mwe kubita umuntu. Ntabwo inka zigikubitwa nazo nimureke umuntu ahubwo abaha amakuru neza. Akanga twumva na kotera agakomeza yigira kuri telefone abandi bagenzi be baruhira ko bamusiga. Urashaka kugira ngo nawe ufate muri kamera. Ubundi ujya kuzibukira baguke. Iriya cyakimaze no kwica kino kigabo. Apfuye ebyiri. Ndumva nawe ko arimo undi kadogo arimo. Kadogo. Nta makuru. Jyana uzishyiraga na hariya. Babanyemereye 15,000. Barangije barayabura. Bamaze kuyabura barambwira mutirazi maze kuhagera bo bashaka kugira ngo bazigurishe babone kuyampa. None ubwo mpita mpamagara abanyerondo barahageze, bamaze kuhagera babura ukuntu bazitwara, mutitikati isubirayo na Kiniga wari uhari. Kiniga niwe arimo kumbwira ngo ariko musaza ngo reka tugutera akantu. Barangije barayabura, bamaze kuyabura Kiniga ahita yirukanka ahita agenda. Kiniga uwo witwa Ntawupfa bimaze Olivier atuye ku matafari, ni umuturanyi wanjye, umuturanyi w'ikiraro cyanjye, niwe uri mu bantu bafatanyije n'uwo bita Nsengimana Eric, afatanya n'abo bita ba Hakizimana Jean de Dieu, afatanya n'abo bita bose bari kuri liste yo gufatwa na RIB, ba Martini Kadirigi, afatanya n'abo bita ba Wimana, afatanya n'abo bita ba Olivier. Abo bose ni abajura natanze kuri RIB, kandi RIB ntabwo igeze bafata mu gihe ikintu ikora. Abo ngabo batafashwe bakoranaga n'abakozi banjye, niwe bagarutse kongera gufata izi nkoko ngongera zibe. Rero turatabaza niba RIB nkuko nahoze mbivuga hari ikintu yakora nikore itabara abaturage, kubera yuko abaturage nta hantu bafite ho kuregera, nta hantu bafite ho kuregera. Umuntu aribwa ihene, umuntu aribwa, barimo baribwa mu mirima, umuntu mwamujyana kuri RIB, abanyerondo bamujyanye RIB ikaba nta hantu bafite ho kubafungira. Nimushake yindi myanzuro kuko biraturenze pe, biraturenze. Rwanda Kingdom TV, iki cyumba mureba cyabagamwe imbata, hariya akabadendo, ariko nta cyumuntu yorora, baraza bagatwara gusa, bagatwara bakiba, bagatwara, waramufatira mu cyuho wamujyana kuri RIB akagusanga mu rugo uwo mwanya. So dukeneye ubutabera, niba ari izindi nzego zishobora kuba zagira icyo zitumarira rwose nimudutabare kuko birakomeye. Inzu mureba yabagamo inkoko, hari aho twashyiragamo inkoko z'abana ntoya tukazikuriza ngaho mbere ko tujyana hariya. Murabona ubu ngubu byose biri empty kubera abajura, barabyibye, nta kintu umuntu akora rwose ngo asagure. Abajura nabo bamaze kumenya yuko atarara muri gereza, arakora ibyo ashaka. Banakwibaga bavuga ngo ntwara yo ntwara kuri RIB cyangwa se kuri polisi, barandekura ndagusanga mu rugo. Rero dukeneye ubutabera, dukeneye ko hakazwa izindi ngamba kugira ngo ibyo dukora tubiheshe agaciro.